Kugeza kureba igiti barahirya. Hariya hirya iwabo? Iwabo. Harimo ibyunguka se? Numva si byabo. Aragura se akabona niba ari bugure, twagiye kazi yake twiruka ahubwo. Koko nawe mwigira umwami. Umuntu mba ntereta azi n'akazi nkora, azi yuko ndagira ihene koko, ariko nyine nta kibazo tu, ahubwo nuko mba numva atari no kwitaba phone, cyangwa sha yambeshye. Ariko reka mpamagare indi nimero ye numve ko yayifata, ariko abaye yambeshye sha, icyo nzi cyo nanjye nta kintu yakongera kumva. Ziriya hene ko mbona zitangiye kubicishwa. Mwitabe nyine. Allo? Hano siko nakubona, uri hehe? Uri munsi ahantu hakwitwa ngo bajyanye mu gipangu, ntuzi ndi kukubona. Mba narahereye none si kuko nibaramuka bose babimenye bakanyangira icyarimwe, nzabigenza gutera mana yanjye? Ariko nshaka kuza gufata umwanzuro, umwe muri bo nkaba namureka, ahubwo nkakomezanya n'undi, kuko ejo abantu bose. Murakomeye, dore nanjye ni ahangamba nibereye. Izo hene nyine nizo mba ndi kwiragirira, hari umuntu uba wansizeho hano ngo murebere nyine, nanjye niyo mpamvu ubona mba naje hano. Ese Christ, aha niho bambwiye tuza kumusanga muri ibi bihuru? Uyu ni chéri wanjye, ni ariho yambwiye ko ndi mu Reba ibihuru biri aho hantu, urangiza urebe n'ibyatsi, urebe n'amahene. Oya baby, nuko hari umuntu nari nje nuko hari umuntu nari nsigariyeho gatoya, ubundi wanjye ni hano ruguru gatoya. Wowe ni hariya ruguru, kuko nduzi nta maruzi nkamba nari imisozi. Hari inzu hariya ruguru, hari inzu. Hari iyo kambe njya nicomokeye, usigarane n'uwo mubro wawe buryo. Murakomeye, Imana turi twicaye ahangaha, turi kuganiraho gakeya, wabwire n'amakuru yawe da. None se ngo urakomeye, iminsi myinshi ndakubona, ariko usigaye usa nk'umucyo rero. Ndimo ndabona kabisa, ko nawe warushijeho kuba umukobwa mwiza. Mbana n'ibiraya hano. Uri ufite amakuru yawe, nakumbuye, iminsi yari ishize ni myinshi. Nasize ihene nyuma twavuga rumwe. Ahangaha ariko nyine ubwo nubona umwanya wenda uzapanga nyine unsange mu rugo tuganire neza. Reka ntazongera kubona umwanya. Kubera ko utazongera kubona umwanya? N'ubu ngubu sinzi ukuntu mbonetse. Oya, wari ukwiriye kuzashaka umwanya. Iyo telefone yawe se waba wayikubye gatoya tukabanza Hari umuntu tukiganirira? dufitanye gahunda niwe. Nyamara Mbaye nushaka ngiye uyihura ngubwo. Kandi dufitanye gahunda. None se ubwo ngubwo koko, none se ubwo chéri koko uhisemo kuhita ugenda se? Nyamara ushatse waba uretse Turavugana kuri phone. Ariko rero nyamara ushatse waba uretse da. None se ubu ngubu kubona uhise ugenda? Imana kanze turaza kuvugana. Ubwo ngubwo noneho nta kibazo niba uri buze gushaka umwanya. Ariko nta nubwo nzagaruka da, ndabona uri Utazagaruka. n'umushumba se, ntabwo nzagaruka, ubu umushumba. Kubera iki? Njye ntabwo njya mvugana. None se ubu ngubu ndi Reka umushumba? reka. None se Sawa. ariko se chéri waretse kugenda gutyo se? Oya. Basi none se Nari ubu nzi ngubu ko- ujyanywe n'iki? Byibura nari nzi ko ndi bugusange nka ndetse ikigundi gusa. Oya nyine ahangaha nanjye nakubwiye yuko hari umuntu nari nsigariyeho. Ese waretse kugenda gutyo? Waretse kugenda gutyo? Waretse kugenda gutyo? Ngaho noneho nta kibazo, genda tushagoshera, ntuzongere no kubona. N'ubundi ukimye ibishyimbo wakurinze imisuzi, genda twara ikawa zawe. Numero yari hano mwino. Kigali. No. Ese weekend ko nshaka tujya kuryoha? Ubuse koko uyu munsi turi kuwa kangahe? Ese ni kuwa gatatu. Nzakubwira kuwa gatanu. Biri sérieux, utagira ngo wenda ni ukubeshya, biri sérieux. Ufite money, ntabwo nsohokana n'abantu bari aho. Noneho mbaze, man, amafaranga arahari. Mbana n'ibiraya hano. Ufite ikofi yuzuye. Ni gutya kuru. Ndetse nkukundira nizere ko ikofi ipakiye. Uri kumva imeze fresh. Zambara iki se basi? Ko nzambara? Ubuse wagiye muri Amerika? Tuyoko, man. Hafi rero.